Mwiriwe neza, turabasuhuje cyane kandi amahoro y'Imana abe kuri mwe mwese. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu murongo rero tuguhaye ikaze, uze gukanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo utazajya ucikwa n'ibyiza tubagezaho umunsi ku wundi. Nawe dusanzwe tubana turagusuhuje cyane kuko uri uw'agaciro gakomeye cyane. Nk'ibisanzwe rero uyu ni wa mwanya wacu mwiza wahariwe wo kukugezaho ubusobanuro bw'amazina. Aka kanya rero tugiye gusubiza umwe mu bakunzi bacu batubajije ngo tuzamugezeho ubusobanuro bw'izina Zibeline. Muri iyi video turaza kurebera hamwe inkomoko y'iri zina, turebe ibiriranga, ubusobanuro bwaryo, ibyo Zibeline yanga n'ibyo akunda, ndetse ntitwagenda tutababwiye mu rukundo uko bimeze. Iyi wumva ni Strong Studio, naho njye tugiye kubana muri iki kiganiro ndi Mizero Felix. Wawe ikaze. Izina Zibeline rifite inkomoko mu rurimi rw'Igifaransa, rikomoka ku izina ry'inyamaswa yo mu muryango w'inkende zigenga, zizwi cyane nka sebo mu Cyongereza, ifite ubwoya bwiza cyane bukoreshwa mu myambaro y'ikirenga. Mu buryo bwimbitse rifatwa nk'izina ry'abakobwa rigaragaza ubwiza, ubwitonzi n'ubuhanga. Dore rero ubusobanuro bw'izina Zibeline. Zibeline bisobanura umuntu ufite agaciro kadasanzwe, utagereranywa mu bwiza n'ubuhanga. Ni umuntu uba mwiza, wihariye kandi ushobora gutuma abandi bamukumbura cyangwa bamwifuza. Dore rero ibiranga Zibeline. Ni umuntu utuje kandi utekereza cyane, akunda gufasha abandi mu buryo butuje, afite impano karemano yo kumva neza ibyo abandi bavuze, ni umunyabwenge kandi ugira gahunda. Dore rero ibyo Zibeline akunda. Akunda amahoro n'umutekano, akunda ibintu byiza kandi bitunganye. Akunda kandi kwigira wenyine, akora ibintu bye mu mutuzo. Nubwo rero Zibeline hari ibyo akunda, gusa hari ibimubangamira mu buzima. Wihangira abandi urusaku no guhuzagurika, ntakunda abantu binjira mu buzima bwe cyane, kandi yanga akarengane n'uburyarya. Dore rero Zibeline mu rukundo uko bimeze. Mu rukundo Zibeline ni umuntu wiyemeje kandi wizerwa, arangwa no gukunda byimbitse ariko nta rusaku, yerekana urukundo rwe mu bikorwa kuruta amagambo. Akunda umuntu umwubaha kandi umuha umwanya wo kuba uwo ari we. Ni nuko rero dusoje, ari nako tugushimira cyane wowe twari kumwe. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye Mizero Felix. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda, Imana ibarinde.